Ndabasuhuje. Ese wigeze urya strawberry ugatekereza ko ari imbuto zisanzwe gusa? Uyu munsi tugiye kuganira ku byiza bitangaje strawberry ifitiye ubuzima bw'umuntu, kuva ku mutima, ku bwonko, ku ruhu, kugeza ku kugabanya ibiro n'indwara zikomeye. Niba ushaka kubaho neza, iyi videwo ni iyawe, reba kugeza ku musozo. Mbahaye ikaze mu kiganiro. Strawberry irimo vitamini C irenze iyo dusanga muri orange imwe. Iyi vitamini yongera ubudahangarwa bw'umubiri, irinda indwara zifata kenshi uruhu, ifasha gukira vuba kw'ibikomere. Strawberry irinda indwara z'umutima, harimo nka antioxidant za flavonoids zifasha kugabanya cholesterol mbi, gutuma amaraso atembera neza, kugabanya ibyago byo gufatwa n'indwara z'umutima. Ifasha abarwaye diyabete. Nubwo strawberry ifite uburyohe, ifite isukari nkeya, ifite glycemic index iri hasi, ifasha kugenzura isukari mu maraso iyo iriwe neza. Ifasha igogora ry'ibiryo, irimo fiber nyinshi, irwanya constipation, ituma igifu gikora neza, ifasha gusohora imyanda mu mubiri. Ifasha ubwonko gukora neza. Antioxidant ziri muri strawberry zongera ubushobozi bwo kwibuka, zirinda kwangirika k'uturemangingo tw'ubwonko, zirinda indwara zo mu bwonko ziterwa n'imyaka myinshi. Ifasha kugabanya ibiro. Strawberry ifitemo calories nkeya, irimo amazi menshi, ituma umuntu ahaga vuba, bigafasha kutarya byinshi. Iteza imbere ubuzima bw'uruhu. Strawberry ifasha kugabanya iminkanyari, gutuma uruhu rusa neza, kurinda uruhu gusaza vuba. Irwanya kanseri zimwe na zimwe. Antioxidant zirimo zirwanya radicals zangiza umubiri, zigabanya ibyago bya kanseri zimwe na zimwe. Ifasha amagufwa gukomera, irimo manganese, potassium, ibi bifasha amagufwa gukura no gukomera. Irinda umunaniro ukabije. Strawberry yongera imbaraga, ifasha umubiri kwiyubaka vuba, irwanya umunaniro watewe n'akazi gakabije. Ifasha kugabanya stress, irimo vitamini n'imyunyungugu bituma umuntu yumva atuje, bigabanya guhangayika, bigafasha ibitotsi kuba byiza. Irinda indwara zo mu maraso. Strawberry ifasha gutuma amaraso atembera neza, kugabanya umuvuduko w'amaraso. Iteza imbere ubuzima bw'amenyo. Nubwo ifite acide nkeya, ifasha gukomeza amenyo, irinda indwara zo mu kanwa iyo yogejwe neza. Ituma umubiri ugira amazi ahagije, irimo amazi menshi, irinda dehydration, ifasha impyiko gukora neza. Strawberry ifasha abana gukura neza kandi ifasha abakuru kurinda gusaza vuba no gucika intege. Strawberry ifasha gusukura umwijima cyangwa se liver, kugabanya ibinure biwugarije, kandi ituma umwijima ukora neza. Ifasha impyiko gukora neza. Kubera amazi arimo, ifasha impyiko gusohora imyanda, irinda kwibumbiramo amabuye mu mpyiko. Strawberry irinda indwara z'amaso, irimo antioxidant zirinda amaso gusaza vuba, zigabanya ibyago byo kubona nabi. Strawberry ifasha abagore batwite, irimo folic acid, vitamini C, ibi bifasha umwana gukura neza mu nda. Ifasha mu buzima bw'imyororokere. Strawberry yongera amaraso meza, ifasha imisemburo gukora neza, yongera ubushake bw'imibonano mpuzabitsina. Nubwo rwose kurya strawberry ari byiza, bigira n'ingaruka mbi mu gihe itakoreshejwe neza mu rugero. Abantu bamwe barwara gucukuka mu kanwa, bakagira uduheri ku ruhu, bakumva umunwa ubarya cyane. Ishobora kongera acide mu gifu iyo uyiriye ku gifu kitameze neza, cyane cyane ku bakirwaye gastrite, ishobora gutera kubabara mu nda. Strawberry iyo itogejwe neza cyane ishobora kwangiza umubiri, cyane cyane ku bana batoya. Kurya strawberry nyinshi bishobora guteza ibibazo: guhitwa, kurwara mu nda, kubyimba mu nda. Uko wayirya neza: yoze neza mbere yo kuyirya, koresha amazi meza, ushobora kongeramo vinegere cyangwa se umunyu. Strawberry yirye ikiri umwimerere aho kuyivangamo amasukari. Isukari yangiza akamaro kayo, kuyirya yonyine nibyo byiza cyane. Strawberry ni byiza kuyirya mu gitondo cyangwa se nimugoroba. Mu gitondo itanga imbaraga, nimugoroba iruhura umubiri. Abana n'ababyeyi bayirya mu rugo ntibarenze eshanu cyangwa se umunani ku munsi, cyane cyane ku barwaye diyabete. Strawberry ni imbuto zifite ibyiza byinshi cyane, ariko nk'ibindi byose, iyo uyiriye nabi ishobora kukugiraho ingaruka. Uburyo uyiryamo nibwo bugena niba izagufasha cyangwa se izakugiraho ingaruka. Rya strawberry iri natural, itarimo amavuta menshi. Irinde kuyivangamo isukari nyinshi. Ni byiza kuribwa n'abantu bose, ariko mu rugero. Strawberry si imbuto yo kurya gusa, ahubwo ni n'umuti karemano ufasha umubiri mu buryo bwinshi.